ngiye kubasuhuza nanone bakunzi ba channel yacyo ibikunzwe ICT on top. Kuri uyu munsi tukaba dufite topic nshyashya tugiye kurebera hamwe. Iyi topic ikaba yitwa data validation, uburyo umuntu ashobora gukora data validation muri Excel. Data validation akaba ari uburyo ukontrola document umuntu yihaye, akaba agomba gushyiramo ibyo ushaka gusa, ibyo udashaka ntibijyemo. Ku rugero rwacu dufite ahangaha, umuntu araba yemerewe gushyiramo imibare gusa, kandi iyo mibare nayo ikaba itagomba kurenga 10, kuva kuri 1 kugera ku 10. Yashyiramo inyuguti bikanga, ndetse yashyiramo n'umubare urenze 10 bikanga. Hanyuma document wamuhaye akuzurize, ikagenda imuhereza ubutumwa bumuyobora, bitabaye ngombwa ko yirirwa guhamagara kubaza nkora iki ko mbona byanga iki. Document irabifite uburyo iyo imwihera ubutumwa, niba hari ahakoze ikosa ikaza kumwikosorera. So ntucikwe, reka dutangire. Ahangaha mfite document ni list yerekana uturere twose two mu Rwanda, district ndetse n'intara duherereyemo. Hanyuma tugiye gufata urugero ku muntu ufite iyi list, ushaka kuyihereza abantu wenda bameya, kugira ngo bamwuzurizemo abantu bazitabira inama. Hanyuma hano turakora kalamu ya abazitabira inama. Buri wese araba yemerewe gushyiramo abantu batarenze, umubare w'abantu utarenze 10. Niba ntawe uzitabira, wemerewe gushyiramo 0 cyangwa se ukahataruka, ariko ntiwemerewe kwandikamo amagambo wishakiye. Hanyuma uselectinga iyi column yose kugeza ku wa nyuma, aho ushaka ko baza kuzuzamo. Hano reka nshireho border kugira ngo bise n'iby'ahandi. Hanyuma turaza hano kuri tab yitwa data, duklikeho. Twabanje guselectinga iyi column yacu, hanyuma tuze kuri data validation, duklikingeho. Hano kuri allow, we only allow whole number. Whole number ni ukuvuga imibare gusa, from minimum 0 and maximum 10. Kuri input message ni ukuvuga ngo ni ya message iraba displayed mbere y'uko umuntu atangira kwandikamo. Akihaselectinga muri kariya kazu hari message document yitimo. Iyo message uyandika ahangaha, title iri hejuru nyine, hanyuma nibigize message ukabyandika ahangaha. Hanyuma error alert ni igihe umuntu akoze ikosa, akoze bya bindi wamubujije. Hari icyo machine nayo message machine ihita imuhereza, nayo kadushyireho ibingibi bimubwira ngo ntabwo wemerewe kurenza abantu 10. Hanyuma ugire numara kubyandika ukazwa ukanda kuri OK. Hanyuma reka testing turebe ko ibintu byacu byakunze. Urabona message ugiselectinga kamwe mu tuzu twashizwemo iriya code, message hitiza. Murabona ahambere asizemo 2 birakunda, aha kabiri yashizemo 12, bahita bampereza message mvuga ngo ntabwo wemerewe kurenza abantu 10, kuko 12 nyine iruta 10. Nishyiramo 9 birakunda, nta kibazo. Ni kuriya buryo bukoreshwa. Hanyuma n'inyuguti nazo ntabwo zemerewe kujyamo.
si imibare gusa, uwibesha ukandikamo ikindi kintu kitari umubare ntabwo gikunda. Turaje tubibone hepfo. Urabona hano ni imibare iri munsi y'icumi gusa, n'icumi ubwaryo rirakunda kuko ariyo maximum nahisemo. 1, 0, ibi byose birakunda, ariko ntiwibeshye ukandikamo ikintu kitari umubare. Urabona yanditsemo inyuguti ya K, nabwo baramakanira yuko bidashoboka. Inyuguti iyo ari yo yose ABC kugeza ku iyo ari yose cyangwa ijambo runaka, kuri condition twatanze, icyo gihe umuntu ntabwo aba yemerewe kuyandikamo. Ibi biba byiza iyo ari document woherereje abantu badasobanukiwe no gukoresha Excel, kugira ngo batakuvangira bakuzuzamo ibyo udakenewe. Hanyuma agatipu kantu k'ubwenge ni uburyo imibare bagiye bashyiramo ushobora kugenda ubona toto yayo iri automatic hatabanje kubaho calculation nyinshi. Ushobora kugateganya hano ku ruhande kugira ngo umenye umubare w'abantu bose bazitabira inama, uko umuntu agenda yongeramo bagenda biyongera, ku buryo baramutse babonye umubare warenze nyine ugomba kumenya aho ugabanya. Hano ndakoreshamo iyi formula uyibona hano hejuru, ari nako nyandika aha hasi. Ni ugukora sum y'ibiri muri iyi column ya D byose, hanyuma urabona uko wongeraho umubare. Katubizuminge kugira ngo bize kuba bigaragara neza. Uko wongeraho umubare ni nako sum igenda yiyongera. Katubigaragaze neza ku buryo biba biri visible cyane. Aka ni akantu niyongereyeho kugira ngo ubashe kumenya uburyo ushobora kugenda ureba toto y'ibintu uko ugenda wandika. Uko imibare igenda yiyongera, sum nayo ikagenda yiyongera. Nta bintu byinshi, twongeyeho 12 biranze kuko 12 karuta 10. Hano yari yamaze kubikalculating, ariko nitubikora yongera ibikureho nayo. Hanyuma dushyireho 6, barahita baba 40 gutyo. Nibyo ngibyo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa se icyifuzo cy'ibyo twakora ubutaha, ni karibu, bashobora kubishyira hasi muri comment. Thank you.